Shalom shalom, muhawe ikaze kuri time to know, aho amagambo y'ituze n'ihumure afasha umutima kubona icyerekezo. Uyu munsi ndakwibutsa ko uburakari bw'iminota 5 bwagusenyesha ibintu wubatse imyaka myinshi y'ubuzima bwawe. Rimwe na rimwe uburakari bujya budusenyesha ibyo twubatse, kuko iyo turakaye bitugora kugenzura ayo marangamutima yatwuzuye, bigatuma dukora cyangwa tukavuga ibizatugora kubigarura. Usanga kenshi hari ibyemezo dufata tukirakaye bikadusenyera icyizere twari twarubatse mu myaka myinshi ishize. Uburakara kenshi usanga butanamaze umwanya, mbese butanaraye kabiri, ariko ingaruka z'ibyo twakoze tukirakaye zo zikazamara imyaka n'imyaka. Niyo mpamvu uyu munsi nkwibutsa ko udakwiye gufata icyemezo igihe ukirakaye, ahubwo ukwiye gutekereza, ugatuza, ukabanza ugategereza, ugashyira ubwenge ku gihe neza, kuko ijambo uri buvuge cyangwa umwanzuro uri buvuge njye nawe reka dutekereze kandi twibaze. Ni inshuro zingahe nakoze cyangwa navuze mu gihe nari nuzuye uburakari bikangiraho ingaruka mbi kuruta uko nari nzi ko biri kumfasha gukira umubabaro n'uburakari nari mfite. Niba nawe hari aho wibuka gufata umwanya wo gutuza mbere yo kugira icyo ukorana uburakari, ubwenge bwawe buri ku rundi rwego. Gumana natwe kuri time to know, dukomeze gutyazanya. Dusubire ubutaha, ndabakunda cyane.